Tubahaye ikaze mwe bakunzi bacu, iyi ni Trading News Intermedia. Uyu munsi tukaba twabageneye kubasobanurira amwe mu mazina atandukanye twabahitiyemo kuri uyu munsi. Uyu munsi tukaba twabahitiyemo Alphonse ndetse na Alphonsine. Dutangiye, Alphonse ni izina ryitirirwa umwana w'umuhungu. Iri zina rikomoka mu Kidage. Ngo Alphonse burya ngo ni umuntu w'intyoza ngo mu mivugire ndetse no mu mikorere. Uzasanga akenshi ba Alphonse bakunda gusabana, ngo kandi akenshi bagafungukira buri wese babaganye. Uzasanga akenshi Alphonse anaririmba, avuga imivugo, akaba ashaka kwigaragaza cyane kurenza abandi bari kumwe nawe. Alphonse ngo ni umuhanga, ngo kandi w'indakemwa mu myitwarire, ngo ibyo agiyemo byose ngo biramuhira, ngo akunda ibintu bikorwa neza, ngo bifite isuku, ngo kandi byitondewe. Ngo Alphonse ngo arakundwa cyane bitewe n'ukuntu yitangira akazi, ngo kandi ngo akarangwa no kugira ubuntu. Ngo Alphonse ngo akunda byihuse, ariko ni nako akomereka vuba iyo urukundo rutamuhiriye. Ngo ni umunyamwete, ngo ushobora akazi, ngo kandi uzi no gutera umwete abo bari kumwe. Ngo Alphonse ngo akunda gutangaza amakuru, ngo asetsa aba yishimye, ngo kuko ubuzima bwose abufata nk'ubworoshye, nta byacitse biba muri we. Ngo kandi burya ba Alphonse, nubwo akenshi usanga bashimwa, ngo Alphonse gashobora no kugwa mu mutego wo kutabasha no gutsinda ibigeragezo igihe ashyizweho igitutu, ngo cyangwa atewe n'ubwoba. Ngaho nguko izina Alphonse, iri akaba ari izina ryitirirwa umwana w'umuhungu. Dukomeje no ku izina ryacu nanone twabateguriye, nk'uko twabibabwiye, dufite Alphonsine. Alphonsine ni izina ry'abakobwa, ngo rikomoka ku rurimi rw'Ikidage, ngo rikaba risobanura ukomoka mu bakire. Ngo ba Alphonsine ngo bakunze kurangwa no kuvumbura, ngo bahorana ingufu, ngo iyo biyemeje kugira icyo bakora ngo baba bumva nta cyabaca intege, ngo kandi muri bo bagira gusesengura, ngo babasha no kugira kwihangana muri bo. Ngayo nguko mu busobanuro bw'amazina yacu y'uyu munsi twari twabateguriye. Izina ryari Alphonse ryitirirwa umwana w'umuhungu, ndetse na Alphonsine ryitirirwa umwana w'umukobwa. Ndabashimiye mwe mukomeje kudukurikira yombi, mwakoze kutwumva.